HSH Podcast Mondays. Abari mu Rwanda muri he? Abari hanze yarwo muri hehe? Ko moto zikoresha lisansi zigiye gucibwa ku isoko ry'u Rwanda. Abamotari n'abatega moto mugume hafi kubera ko turaza no kubabwira iby'uyu mugabo Harerimana Jean Bosco ni pasiteri twese turabuzi kubera ko urukiko rwavuze ibintu bikomeye. Aba pasiteri bacu ntabwo bizoroha. Ariko nk'ibyo bidahagije mu Rwanda ngo lisansi na gaze ntibyenda guhanuka na gato. Ni muhame hamwe. Aya ni amakuru yavuye muri guverinoma. Umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ibikorwa Remezo Ambasaderi Jean de Dieu Uwihanganye nuko yatangaje ko moto zikoresha lisansi cyangwa se mazutu zigiye guhagarika kwinjira ku isoko ry'u Rwanda maze abantu bakayoboka izikoresha amashanyarazi. Ngo niyo ntego. Mu kwa mbere 2025 nibwo hafashwe icyemezo cyo kutongera gutanga impushya kuri moto nshya zikora ubucuruzi taxi moto zikoresha lisansi mu mujyi wa Kigali. Gusa ngo ntabwo rwose murabona kubera ko ni icyemezo cyanafatiwe abashyashya bashaka kwinjira mu kimotari. Bivuze ko umuntu mushya ugiye gukora ikimotari iyo agiye muri rura gushaka ibyangombwa azajya kandi asabwa ko moto akoresha y'amashanyarazi. Ambasaderi Uwihanganye yagaragaje ko icyo cyemezo kiri gutanga umusaruro kandi ko mu gihe cya vuba icyo cyemezo kizaba kimaze gufatwa ku rwego rw'igihugu cyageze no mu ntara. Ati muzi ko leta yafashe icyemezo ko moto zitwara abantu zigomba kuba ari iz'amashanyarazi cyane cyane mu mujyi wa Kigali. Mu minsi ya vuba tugiye kwagura iyo ngamba igihugu cyose ntihagire moto yongera kwinjira mu gihugu itari y'amashanyarazi n'izitwara abantu mu gihugu hose bibe gutyo. Ambasaderi Uwihanganye yongeyeho ko isoko rimaze gufata, hari abazana moto, hari abakora ibyo gutanga umuriro. Ntabwo ushobora kuvuga ko byera ngo de, ariko isoko rimaze gukura ku buryo dushobora no kubyagura. Imibare yerekana ko nibura mu mwaka wa 2025 mu Rwanda hagurishijwe moto 14,031 bingana n'izamuka rya 28% ugereranyije n'umwaka wari wabanje. Umubare munini w'izi moto wacurujwe n'izikoresha amashanyarazi cyane ko zimaze kwiyongera ku kigero kinini cyane kuva zagera mu Rwanda nk'uko urubuga Motorcycles Data rubigaragaza. Iyo hafashwe icyemezo cyo guhagarika kwandika moto zikoresha ibikomoka kuri peteroli nka bumwe mu buryo bwo gutwara abagenzi, izisanzwe zemererwa gukora cyangwa se gukomeza gukora, abashyashya mugategekwa ibishyashya nyine. Ariko nanone Ambasaderi tumwihorere, uyu mugabo ibyo ntabwo byoroshye. Bishop Harerimana mu gihe tuvuga ibya moto we yahamijwe ubuhemu no kugurisha ikintu cy'undi. Urukiko rw'ibanze rwa Gasabo nibwo rwahamije Bishop Harerimana Jean Bosco wayoboraga cyangwa se wayoboraga itorero Zarafat Holy Church ibyaha by'ubuhemu no kugurisha ikintu cy'undi cyangwa se kugitangaho ingwate. Nuko narwo rumuhanisha igihano cy'igifungo cy'imyaka 4 isubitswe mu gihe cy'imyaka 2 n'ihazabu ya miliyoni 1 y'amafaranga y'u Rwanda. Bishop Harerimana kandi yategetswe kwishura Monique Nyiratuza Bidacogora wamureze indishyi za miliyoni 2.5 na miliyoni 24 z'amafaranga y'u Rwanda z'agaciro k'imodoka ye yagurishije. Ubushinjacyaha bwatanze ikirego bugaragaza ko Nyiratuza Monique yahaye Bishop Harerimana ibibanza 2 biri mu karere ka Rubavu n'ikibanza kimwe kiri mu karere ka Gasabo i Gasogi. Nyiratuza yaje gushiduka uwo mutungo Bishop Harerimana yarawanditse ku itorero rya Zarafat Holy Church ndetse ntiyongera kubigiraho uburenganzira. Yanamusigiye imodoka yo mu bwoko bwa Fortuna, ariko ngo yaje kuyigurisha atabizi aguramo indi modoka yo mu bwoko bwa Vigo. Ubushinjacyaha bwareze Bishop Harerimana icyaha cy'ubuhemu n'icyaha cyo kugurisha ikintu cy'undi cyangwa se kugitangaho ingwate. Bwasabye urukiko kubimuhamya rukamuhanisha igihano cy'igifungo cy'umwaka 1 n'ihazabu y'500,000 n'igihano cy'igifungo cy'imyaka 4 n'ihazabu ya miliyoni 1 y'amafaranga y'u Rwanda ku cyaha cy'ubuhemu. Ubushinjacyaha kandi bwagaragaje ko habayeho impurirane mbonezamugambi
busaba ko ibihano yasabiwe kuri buri cyaha byateranywa nk'uko itegeko ribiteganya, agahanishwa igihano cy'igifungo cy'imyaka 5 n'ihazabu ya miliyoni 1.5. Ku rundi ruhande, Monique Nyiratuza yaregeye indishyi asaba ko Bishop Harerimana yakwishyura indishyi zirenga miliyoni 400 z'amafaranga y'u Rwanda. Ubushinjacyaha bwo bwashingiye ku mvugo za Nyiratuza iz'abatangabuhamya bo ku Gisenyi na bamwe mu bakirisitu ba Zarafati bemezaga ko iyo mitungo ari ya Nyiratuza koko. Urukiko rwemeje ko ikirego cy'ubushinjacyaha gifite ishingiro kuri bimwe. Rwemeza ko Bishop Harerimana Jean Bosco ahamwa n'icyaha cy'ubuhemu ku bibanza 2 biri mu karere ka Rubavu, ariko ko bitamuhama ku kibanza kiri i Kigali. Urukiko kandi rwemeje ko Bishop Harerimana ahamwa n'icyaha cyo kugurisha ikintu cy'undi cyangwa se kugitangamo ingwate, nuko narwo ruhanisha Bishop Harerimana igifungo cy'imyaka 4 isubitswe mu gihe cy'imyaka 2 n'ihazabu ya miliyoni 1 y'amafaranga y'u Rwanda. Urukiko kandi rwategetse ko ikirego cy'indishyi cya Nyiratuza Monique gifite ishingiro kuri bimwe. Rutegeka Harerimana kwishyura indishyi ya miliyoni 2.5, gusubiza agaciro k'imodoka ye ya Fortuna yagurishijwe kangana na miliyoni 24 z'amafaranga y'u Rwanda. Gusa nta cyemezo cyafashwe ku mitungo iherereye i Rubavu kuko yanditse kuri Zarafati Holy Church, urusengero rw'uyu mugabo. Bishop Harerimana Jean Bosco afite urundi rubanza mu rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro aho akurikiranyweho ibyaha 3 birimo kwihisha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, gukangisha, gusebanya no gukwirakwiza amafoto y'imikoreshereze y'ibitsina. Uwamureza ahangaha we Bishop Harerimana yireguye avuga ko uwo mugore yamusabye ko baryamana ngo Bishop akabyanga, akaba ari nayo mpamvu uwo mugore amushaka akamunane. Ni urubanza areganwamo n'umugore we, aho ubushinjacyaha bwamusabiye guhanishwa igihano cy'igifungo cy'imyaka 7 naho umugore we agahanishwa igifungo cy'imyaka 3. Mvugira ngo arakomerejwe. Icyemezo kuri urwo rubanza kizatangazwa ku itariki 14 Gicurasi uyu mwaka w'2026. Abanyarwanda tujya twumva byinshi, ariko twagiye kumva ngo u Rwanda rwateguje ko ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli bizakomeza kuzamuka. Umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ibikorwa Remezo Ambasaderi Jean de Dieu Uwihanganye yateguje abaturarwanda kwitwara nk'abari mu bihe bidasanzwe kubera intambara yo mu burasirazuba bwo hagati. Ateguza ko ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli nanone bizakomeza kuzamuka. Yabigarutseho kuri uyu wa kane itariki 23 z'ukwa 4 2026 hari mu kiganiro rirarashe na TV1, ubwo yavuga ku ngaruka z'intambara yo mu burasirazuba bwo hagati yatumye ibikomoka kuri peteroli bihenda cyane kubera inzira ya Hormuz yanyuzwagamo 20% ry'ibicuruzwa ku isi yafunzwe na Iran. Ambasaderi Uwihanganye yerekanye ko abaturarwanda bakwiye kurangwa n'imyitwarire y'uko igihugu kiri mu bihe bidasanzwe, bakagabanya ikoreshwa ry'ibikomoka kuri peteroli. Birumvikana yerekanye ko kuva ibiciro byazamurwa nta mpinduka ziraba ku ngano y'ibikomoka kuri peteroli abanyarwanda bakoresha, kandi nabyo ari ingenzi mu gukoresha neza ibihari. Ati nubwo twashyiraho ingamba zikomeye zite, ntabwo dushobora kubikora twenyine. Dukeneye ko abanyarwanda ubwabo bahindura imyitwarire kugira ngo bagendere muri ibi bihe bidasanzwe koko. Icyo nakubwira ni uko ingano y'ibikoreshwa cyangwa se ibikoreshwa n'abanyarwanda tutayibona igabanuka. Dukeneye ko abanyarwanda badufasha mu guhindura imyitwarire kugira ngo iyo twatumije iri mu Rwanda tuyikoreshe uko bikwiye. Mu Rwanda ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli byarazamutse cyane, aho kuri ubu litiro ya lisansi iri kugura amafaranga 2,938 nturenzaho n'ifaranga na rimwe, mu gihe amazutu iri kugura 2,205. Uwihanganye ati abantu bakora ingendo ziri ngombwa, aho ugiye ukoresha bisi za rusange muri Kigali no mu ntara zirahari, cyangwa abantu bagiye hamwe bakoresha imodoka imwe, ariko tuba twifuza kubibona mu mibare. Kuva ibiciro byazamuka ntabwo tubona igabanuka, ni ukuvuga ko ihinduka ry'imyitwarire mu banyarwanda tutaribona. Ambasaderi Uwihanganye: ndabizi inkuru mwayikunze ko tugeze aha ngaha tukiri kumwe, niyo mpamvu rero kugira ujye ubona inkuru zacu ibuka kandi like kuri iki kiganiro, ukore subscribe kuri channel yawe, nibwo uzajya ubona ibindi biganiro rusange tubagezaho, ibiganiro bibigisha buri munsi. Nitwa Samuel Mugisha, ibi birihutirwa.
Ambasaderi Uwihanganye kandi yagaragaje ko guhindura imyitwarire n'imikoreshereze y'ibikomoka kuri peteroli bidakwiye gukoma mu nkokora iterambere ry'ubukungu bw'igihugu. Yakomeje yerekana ko ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli bizakomeza kuzamuka kubera ko ingaruka z'intambara yo muri Iran zitenda guhagarara uko ziboneye. Ati ibi bihe biracyakomeza, n'iyo uyu munsi iriya ntambara yo mu burasirazuba bwo hagati yahagarara, ingaruka zo kugira ngo tuzabashe gusubira mu bihe twari turimo bizatwara igihe, kubera ko twebwe ibyo twatumije bigera hano mu mezi 2, ariko n'isoko mpuzamahanga kugira ngo ryongere gusubira mu mwanya waryo bizafata igihe. Uwihanganye yashimangiye ko ibiciro bizakomeza gutumbagira, ateguza abanyarwanda gukoresha neza ibikomoka kuri peteroli neza kandi bakakira ko igihugu kiri mu bihe bidasanzwe. Ati rwose ibiciro bizakomeza kuzamuka, ibyo ni ukuri. Ni ngombwa ko abanyarwanda bamenya ukuri. Nk'ubu urebye nka mazutu yarazamutse cyane ku isoko mpuzamahanga. Ugiye nko kureba igiciro kiri ku isoko, turamutse aricyo tugiye kugenderaho, tukigendeyeho hano mu gihugu, yakabaye iri ku bihumbi 3, hafi 3,500. Ntabwo rero imbaraga zose twakora, nubwo twazishyiramo duti, ntiwavuga ko bizabuza ku biciro birenga aho biri. Uwihanganye yongeye gushimangira ko mu bihe bidasanzwe igihugu kirimo hari gukorwa ibishoboka byose kugira ngo hatazabaho ibura ry'ibikomoka kuri peteroli ku isoko ry'u Rwanda. Yashimangiye ko igihugu gifite ububiko buhagije bw'ibikomoka kuri peteroli kandi butaratangira gukoreshwa. Hakiri gukoreshwa ibiri mu bubiko bw'abikorera. Wifuza kuduha ibitekerezo, kudusaba ingingo twagukoreraho mu buryo bw'ibanga, nomero ya WhatsApp yacu ni 078 2621130. Email yacu ni montagne@gmail.com. Mutwandikira aho ngaho, ntawe tuya dutinda gusubiza. Nshuti bakunzi bacu, turishimye ko mwakurikiye Tele Montagne Rwandaise. Inkuru yacu natuyisoreje. Iyi nkuru wayikunze, manuka munsi y'iyi video wandike ijambo rigira riti duhereze ibindi. Natwe turashyiramo agatege turushaho kubahereza ibiganiro n'inkuru nyinshi nziza zibigisha buri munsi. Ku kirahuri cyanyu ahagana iburyo hari ibindi biganiro mwareba birenga 500. Ni mu birebe birihutirwa. Accessories